Reka nkubwire ni izina ry'Imana niba wowe utari wakorwa n'isoni mu muhanda uhure n'umugore ntanjye kafite ubukarakano k'igikara
kameze nk'ishoro ry'umupfu. Okay, umwite ukushaka. Umwite ukushaka. Umwite ukushaka. Nanjye nashaka kugira ngo uyu mutipe ufite aganga kameze nk'akanyabingi. Umubwiye ko namushaka umwana wanjye. Uri kubyumva? Ufite umutwa wagira ngo nishoka cyangwa ngo bakanagiye kugira. Umubwiye ko namukeneye ku mwana wanjye. Akubwire shire ntacyo kuri mwana w'umukobwa sinamurenganye. Isuka igira isoko nyana n'iyamweru. Cyane. Umwana wanjye nyine. Agomba kugira imico nk'iya se. Ko nitonda se bien sûr. Wese birasekeje. Ubuzima bwawe ni bwiza. Yitonda. Nitonda nyine. Yewe shetwane. Agize Imana yagira imico nk'iyanjye. Uritonda. Agize ijana ku ijana. Uburamusabira imico nk'iyawe. Ijana ku ijana. Reka nkubwize ukuri aho turi kuganira nk'abantu bigeze no kumenyana. Nagira imico nk'iyawe. Umbabarire. Hariya si muri abakirisitu muri famiye y'iwanyu. Turasenga. Ubika isanduku. Niyakurikiza imico nk'iyawe. Gura isanduku uyidepoza ahantu wiyibitse. Uvuga uti mwana wanjye utazapfa. Ntafite ubushobozi kubona nta n'ubugira. Nta kibazo. Ndekera umwana. Ndekera umwana wanyu ndashaka kuba ari agahungu. Gasunuka mu rugo iwanjye. Watumura. N'umubona iwawe uzamwice. Urabyenyemereye. Hanyuma nimubona nzamwice. Nawe nimubona aha. Uzamuteme. Okay. Tubihane igihango. Akira. Mubona iwanjye umva ngo nanize umuntu ntabwebweye. Nawe nuza kukumuramba hano. Ntabwebweye. Ntabwebweye. Kuko nge nzamucomara mu matiti bari yo. Ngewe nzamukona. Sawa. Sawa. Eh warumbyo. Nawe yindi. Papa wagira icyo kibazo. Ubonye namba zereye. Fa n'umusazi kweranishe. Oya papa nta kintu yagutwaza. Irigabura papa nubwo agira amahane nta. Oya papa. Abari kugukanga. Oya papa umusazi. Nta kintu yagutwara. Nani giye mu rugo yaranyishye? Nyina bari kugukanga kugira gutera ubwoba nta kintu yagutwara. He kunkanga. Kandi njye ubizi. Ahubwo buriya mama wawe niwe mubi. Siko wagira ngo ni. Mama agira amahane ariko papa ni umusazi. Umuntu arinjira agahita aza niga umuntu na. Ahubwo siko mama ameze nk'intare y'ingore. Ubunyu. I know mami nawe agira amahane ariko papa wawe none wehe. Abizanamo n'ubusazi. Nk'aya papa bakangata. Nta kintu yagutwara. Nta kintu yantwara. Buzwe yanize? Bas. Yanize ndi kubyumva neza. Ego mugabo. Nomuse. Fate ubu banukuri. Ako ngiye maze kubibona burangiye nawe twahoze. Kuko dufite ababyeyi bameze kimwe. Ato tukajya dora turwana twaraturabasaza. Oya, none se ngiye wari wambona ndwana? Cyangwa wowe nari nakubona ubu? Abyemere se papa wabyemere ko tubana. Kwa zanyi churi. None se ni ngombwa ngo baze kwivanga mu rukundo rwacu. Sinzongera kubona nawe gute. Twapanga tukajya tureba no kundi kuntu tubigenze. Azagucura kinga gusanga ahantu tuzaba turi. Azahita nyice. None se ko. Ubwo ni umusazi niyongera kumfata next time turi kumwe azahita nyice. None se shiri dutandukane gutyo. Yo byancanze baby. Eba papa wameze kuri ya byancanze kabisa. Ufite ubwo. Almost killed me. Eh. Potifu nuna dusanze turi kumwe mu cyumba. Icyumba nawe nyine. Icyo kora reka nkubwirehere. Uwakubona uhagaze. Nawe uwakubona uhagaze. Yagira ngo nge nduzo. Are. Are, ese akize iyo bintu wazi. Ubitenga temiki. Ubitenga temiki. Kubona gutya agahura nawe wambaye inkweto, ipantaro, umupira, wakubisemo amasheni yavuga ati ku izina ry'Imana, Imana yaremye abagabo ahe mu kiya bagore. Akagira ngo ahuye n'umuntu. Kumbe. Ibyo turyiwe. Ibyo nta kibazo. Ibyo ntabwo mbizi. Kubera ko wowe yabonetse gatoya nta kibazo. Icyo wahuye na benshi. Ngukishijwe na benshi namenye wamusekeje. Sibyo. Wakigizwe na benshi ntabwo yigeze umenya wagusekeje. Nimba ronge nta kugejeje ubukene abandi nyine barenzeho uzaje kubashaka nayo gakubitwe n'ubita gira amazi urumva ugiye kubwira umwana wange se ko wazanye mwaka gakaga cyose cyose niki kwabwira cyose cyose kwabwira se niki cyuta icyo bata icyo cyose kuvuga niki ushobora no gusanga abana bizi nayo birwa niki kuvuga ku ngurushi zandi uri kubyumva icyo mubwiye ni kimwe abazima nahuye nabo nawe navuze ariko Eki kubwiyo kuri yo programu yawe wewe rwubonte dafite no musaruro nta kibazo yireka abimari umusaruro urumva abimari umusaruro ese urundi ntangira kuguha inkaru zazamuka ende ende nti ntangira kuguha inkaru zongera kweguka ende izanje koreza zo muti je nagutangaza nakubwira isi nakukorera ikiganiro nagutaranga je mama Benita nakuvuga no hagati mukabona
nushaka unyitondere wagize afunga ibyo arakutiye burya ngibi byose bafite ibimenyetso kuko n'ikimenyetso cya mbere ubwo tomera ibyo rwagutumiraga nacyo nakerekana ko ngibintu byose bafite ibimenyetso nibyo reka tubyihorere dukemura ikibazo cyatuzanye ahangaha cy'abana sibyo dukemura ikibazo kiri ahangaha cy'abana nagutanga ese unaranga hehe nakwangiza nyine wantaranga ndabyemera nyine ndabyumva ndakubwiye ngo ugende unyamire karaga kuba kawe kamvire ku mwana nanjye ndakubwiye ngo uyemere kandi ugahunyira kawe kamvire ku mwana hari ikindi twamaze kuvugana ko uzafatira undi kurundi ari umurambo azamuhitane nazahanga kinjira muri iyi nzu uzamwice uzamamagare yego uzakubitimbwa uvunagure ushingure nanjye hasunuka ntuzambaze ngo byagenze gute narakubwiye ngo mva uducira birarora ku muryango reka nkubwire nimba ufite gahunda yo gukora ibirenze ibyo wakoze izina ry'imana gima mbe urafu ariko ubona nkugarura mu buzima idudi kongera igakora akazi ubona icyaranira ari nuko nyine ugushaka kugira ngo nyagaruke mu kazi kawe kandi uzikona kize nicyo kintu ushaka ubwo namaje kukivumbura ehe kese ndacyagukira wowe wasanye ni turufu nakoze nuko ibibazo inde nuko ibibazo ni ndekera ibyanjye ndekera ibibazo byanjye mpa amahoro yanjye kemura iki kibazo cyangwa cyanzanyanga birangire hari kindi se nakubajije hari kindi nezo ibyo binyuzo bijya mu muhe buryo ndi gutekereza nkumva ibibazo bimbanye byinshi biragoye rero nge nawe twazongera guhura ako nge n'ukuri ntabwo biriya byatuma ntandukana nawe I got you nange ndagukunda baby you know ntabwo ndi ready cool ariko se nzajya turakunda tutabonana by phone baby good money like this oyo uko I know uko twapanga guhura kose mu mageto he yageza gukurikira inyuma akadusanga and guess what ega nawe ajya babize uguhitanye iki ajya babize mu kazi ahubwo sinzi ikintu kimuzanye hano niba ari mama uri zino karatiye n'ahantu batakuzi wari wese wakubona wasanga yaranabwiye abantu bose ngo mujye mundira umukobwa wanjye ashobora kuba ari no mu kazi umuntu akamuhamagara mbonye umukobwa gutya na gutya uko kazanywe ni iki nibajije ikintu kimutrumbuye kikamuzana hano birancanga umva rero nkubwire tugomba gushaka ahantu tuzaduhurira hafite umutekano usesuye ku buryo meri wawe atazajya amenya ibyo ari byo na papa namenya ibyo ari byo ko hantu batuzi twese hari moteri nzi yitwa Esperanza twazajya tujyayo nyine tugahurirayo hari ahantu heza hatuje ni kure hano oya ntabwo ari kure njumva niba atari kure bivurumva batatubona nyine abaturanye bano mu makaritsiye oya nta muntu wapfa ari safe urahizeye neza urahazi ndahizeye sure ubu ndumva nishimisha aho nyine mutima wanjye umeze ntabwo navuga ko wishimye kurusha uburyo nishimye ndakurusha ukuri kuko you know hari impamvu nyinshi cyane ariko zigomba kwereka ko ari njye wishimye cyane si byo nk'izihe mfite igihe kinini nkwereka ko ngukunda nyine mfite imyaka myinshi kurusha wowe rero kuba umuntu yaragukunze kuva mbere hashize igihe turi kumwe nifuza ko njye nawe twaba turi kumwe urumva ntabwo twaba turi kumwe ngo noneho mbe nishimye kurusha wowe sibyo urumva rero ngewe birarenze ibi ni ibintu nifuje kuva kera hashize rimwe na rimwe nkaza urabizi ashyaga nza no kukureba hariya aho wabanaga na Jirise se wumvaga hariya wumvaga umeze gute hariya wari wakabitekereza of course kuva kera gihe nyine naragukundaga urabizi nyine hari igihe tugeramo bigasaba ko duhisha amarangamutima yacu ariko ubu ngubu nyine ni amahirwe nyine nibyo nakubwiraga igihe cyanjye cyo kwishima nkumva noneho ko ibyo nahereye kera nyine mparanira iki nicyo gihe cyanjye noneho kugira ngo mbe ngufite hano hafi turi kumwe pana kuvuga ngo ndaza kukureba ahantu runaka ngo turi inshuti gusa ngo ndagufite nk'umugore wanjye numva rero ni amahirwe akomeye cyane
najyaga mbona ukuntu ikigabo cyanjye cyajyaga kukikureba ahubwo atanazabamo ikintu ariko nyine simbi agaciro none reba birikoze aravuga ngo ngo amaboko azaguha ngo yabona mwira mu kanyara nuko biba bimeze niko abanyarwanda buriya banyine baba bafite utuntu twinshi tw'ubwenge nuko batunyuza muri iyo migani kugira ngo natwe tubitekerezeho nyine twumve icyo baba bashatse kuvuga ariko still nyine iki ni igihe cyanjye cyiza sibyo none se nimuze ndagutekereje ariko uyu munsi ikintu turi buriye nyine ni wowe uri buze guhitamo ibyo turya sibyo sibyo kubajije bwa mbere nyine nanjye nguhaye amahirwe yo kuza gutoranya nyine ikintu turi buze kurya ikintu uri buze kwishimira guteka nyine icyo turi buke wowe bishyireho umutima gusa nyine ubiteka n'urukundo sibyo okay ndabikora urabikumbuye cyamba nayo nabikumbuzwa mba ari byiza njyewe buriya nicyo kintu nize njye kintu cya mbere nzi gufata umugore neza njye nawe umugore wa buri ruhande rwanjye ariko nyine ndimo ndasobanura wowe nuko ari wowe mu byubahiro byawe oya sheri niwe mu byubahiro byawe nyine njyewe ntabwo wa buri ruhande rwanjye ngo urekwishima nzagupfa n'abagore ubigira imikino okay ahubwo mva akantu nshaka kukubwira hari ahantu ngiye kubona amafaranga sibyo ndashaka tujye dusubukura wa mushinga noneho bya seriye ndahira ni ukuri mva ariko kuri kondisiyo shashira uzongera ku uzantenguha numve ngo wayariye ni kuri uzantenguha umukiriya ni ukuri pe ni ukuri biriya bintu byose byararangiye nanjye buriya hari igihe nicaranye ni ukuri nkasubiza amaso inyuma nkavuga se byari byagenze gute wowe rimwe na rimwe nkumva wenda ko ari umutima mwiza nyine urumva ntabwo nari bube ndi mu nzu ngo mbere gukora nyine ntari ngenyine ngo mbere gukoresha amafaranga menshi nyine ariko urangiye urananirwa nzi gukoresha amafaranga nabi ngiye buranzi gucunga amafaranga ni uko nyine hari igihe akantu nyine kaba rimwe kagahita biba nka nyine kagahita kakwangiriza isura ariko uzwaye yawe ntabwo nkuzi nzi gukoresha amafaranga umva kugira tubyumvikane ni vuba aha bose ndamenya umunsi uri precise ariko ntabwo birarenga kino cy'umweru cyangwa igitaha gusa tuzajyana kurangura shiriwe ni ngombwa rega wumva oya tugomba kujyana utazambwira ngo urabona ngo nageze ngo mu nzira ngo mpura impuhwe zawe dore ko ari umunsi shiri ngere ntabwo mba nshaka kukuvunisha reka buriya wowe nyine ugumye mu rugo nyine nawe ugasigara ukurikirana ibindi ngenda ntabikurikirana nanjye neza ni ugufatanya reka kugenda kurangura se bitwaye ntabwo nzaba naniwe hari ubwo nzaba ngiye guhinga se ntabwo nyizeye ubwo niyo ntabwo bivuze ko ntakwizera ndakwizera ariko tugomba kujyana nyine ndebe n'ukuntu babihaye uramutse urwaye se bikaba ngombwa ko njya kurangura nahera he tugomba kujyana nkabanza nkareba n'uko bikorwa anytime ugize ikibazo nkaba nabijyamo nkabikora neza niyo mpamvu yonyine nta yindi mpamvu sure yego nta yindi ni kuri kw'imana ntabwo ndimo nabyumvise ntabwo ukinyizera oya ni ukwido ayishyira ni uko ntagaruka ngo ni uko ntakwizera ni uko nyine ni uko nshaka ngende ndebe uko bikorwa ini kesi ugize ikibazo nzamenye nacyo uko mbihanduringa bya bintu byawe byo nkubwira bebi urabona ukuntu ababyeyi bameze ni n'abasazi bose so we never tuzajya tugira chance yo kubonana bintu byo bebi ngo tuzabona next week sinzi ngo we never tubonye chance akanya gato please tugaprofite me and you twenjoying like we spend umunsi wose turi kumwe dukore like whatever kuko ntabwo tuba tu expecting ko tuzongera kugira gute kubona iyindi time umva nyine ni ugushaka umunsi umwe byose tukabikorera ikibazo cyawe wowe wagira ngo tuba dufite igihe cyose tuba turi kumwe like
urifata sinzi like ntago wirikura shabibi noneho ndabona isosiyete dupange dupange niyo tujye dukora muri sheki y'ukwezi kose nitwamara ukwezi tutabona bati bana baby arabinkareka bize twinjoye zitwari yisi cyane nzajya nkukumbura ninge nabaga numva nshaka ko twahura wanankumbura ugapfa kurira papa wawe uriya mbona wowe ni gushaka ukuntu umubeshya nk'ejo byakunda ejo ugashaka ukuntu umubeshya ejo buriyaracyafite umujinya aracyafite umujinya buriya nzareba muri iyi minsi igiye kuza ibi ndi kukubwira ngo tujye duprofite igihe tubonye agahe gato gusa tukabyaza umusaruro kubera ko wabonye ababyeyi bacu ukuntu bameze cyane cyane papa wawe mama wawe se wiki mama yigeze gukoraho iyo yigira inyuma nk'iriya rakirete cyangwa kariya kamamiyo mami ni ukwikara ariko papa wawe none wehe wagira ngo yigize kuba umwicanyi n'urufite ibibarwa bibwo gahunda ni iyo please try your best muri ino minsi nako muri kino cy'umweru ushaka umunsi nyine duhuze hano wambwiye muri ngo wajya ni motel esperanza umva bebi ni heza kare mu gitondo ni heza nawe ntiwagiye uzakunda sheri rero mu kanya ndaza kujya ku kazi ubwo ntekereze kuri buze kuba urimeze neza ibyo kuko ntabwo mfite amasaha menshi hano mu rugo urabizi n'ubundi gahunda yari iyo kuba mbyuka njya mu kazi ibyo rero nawe uzi byo guteka neza nyine turaza gusangira n'abagabo ibyo ntugire ikibazo sibyo kandi werekeza ujye mu kazi kandi ntugire ikibazo ndaza gutekera utuntu twiza sibyo utahe kare nta kibazo urabizi ntabwo mwenda mu kazi akamwerekeza ageze hose ukaremba ntaguruka nyine tugende Nananiwe. Wagakoze. Nagakoze se wabonye ndwana? Inde. Yagarije umuntu abana ibyo marakare dukutura n'undi gumamiyo. Aho ni muri mubiki. Yagarije umuntu afite yumva nyine umuntu afite nk'umuntu by'umujinya nyine umujinya uterwa nawe. Ubundi se nk'uyo winjira nkumbira. Ubundi ubwo ntawe nkumbira. Kuki? Ntabwo wankumbuye. Nanjye nkabibona. Nyine yari amahirwe kugira ngo nyine nkurengere aha ngaha. Kwavu wabu wavu mvuye gake. Ntipaka ibintu byose, iby'imirwano byarangiye. Ntabwo twavugana mu mahoro. Ntabwo nari ngukumbuye. Ntabwo wari unkumbuye. Ntabwo nari ngukumbuye. Singuje ntabwo nari ngukumbuye. Nari ngukumbuye. Mu buhe buryo se? Kuvuga ko imashini yanjye idakora mu buhe buryo? Unkumbuye nkandi, unkumbuye ute? Nkumbuye ute amagambo urute mu kanya ntabwo yaze nkumbuye ute ntarye umuntu ari nyine harye umuntu afite ibintu n'umujinya ariko nyine akaba ari gihe nyine wigarura byarangira ngiye naranakijijwe ngo ntabwo ugire wa wundi usenga usenga se ndasenga singiye wa wundi nakijijwe uzi amafaranga afite yagumane yaba ibyo ntabwo uri bubinzane nshyire reka nkubwire ucisha make ucisha make ngiye nari ngukumbuye ariko ujya wibuka ko ari njye wakuvuye ndangije kukuvura umaze gukira urimo kwirirwa ubikatana ubikatana ubishyira abandi ukabona ko njye none nakuvuriye ubuntu ariko njye narakijijwe waramaze waranakijijwe nisi ndakubwiye kwica uvuga ko mfite agasununu kandikire agasununu kanjye kandikire ntacyo ndakihanganira si wanditse ariko turi kunyica uzi ko wari umenye ibere ndeka ibihariko narabiretse ntabwo nkiri mu bintu by'inkundo nakijijwe nakiriye agakiza ndasenga ibyo bimeze nk'ibyo ngibyo narabibasigiye nta shapure nambaye ngo ntabwo ari shapure nta n'ubwo ari n'umusaraba ni icyo ngicyo nyine ubona sindi basore gishitani reka nuko kuko imana arigennye mba numva ngukumbuye ubwo wenda nihangane